Ku mazina nitwa Pascal Rukaka. Nibaza ko muri kunyumva. turi kubumva cyane. Nitwa Pascal Rukaka, ntuye muri Canada, muri Quebec City. Ndi umugabo, ndubatse, mfite umugore n'abana batanu. Hanyuma nkorera umurimo w'Imana muri ADPC, Association des Églises de la Pentecôte au Canada, ku mudugudu wa Quebec City. Nkaba ndi umwarimu, nkaba nanjye nyoboye mu mudugudu wa Quebec City. Nkaba nejejwe n'Imana mu mutima wanjye guterana namwe muri aya materaniro. Imana iduhana umugisha. Imana iha umugisha abayobozi badutekerejeho bakumva yuko twazasangira ijambo ry'Imana. Imana iha umugisha Jean Claude, Imana iha umugisha Pasteur. Kandi ndanashima Imana ko nahuye na bene data bavandimwe muri Kristo Yesu, kandi abashumba bacu nabonye na muzehe Samuel, namunezererewe. Imana ikomeze kuduhana umugisha muri byose. Mbere yuko nakinjira mu ijambo ry'Imana, hari indirimbo ya 33 mu gitabo, mu ndirimbo zibanza mu gushimisha. Numva ndaririmba nk'ibitero nka bitatu mbere yuko nakinjira mu ijambo ry'Imana. Ni indirimbo ivuga ngo ndagushimiye Mukiza. Ndagushimiye Mukiza, urukundo wankunze, nukumpendura umugende w'amazi y'ubugingo. Mbumugende gusa Yesu wuzuye nk'imbaraga z'agakiza kawe mwami, kabone kuntembamo. Mbumugende ugeza amazi mu miti misaraye, ibone kunywa agakiza ubutumwa bw'ineza. Mbumugende gusa Yesu wuzuye nk'imbaraga z'agakiza kawe mwami, kabone kuntembamo. Mbumugabo wo guhamya uburyo wankijije, waranguze ngo mbuwawe nukunyuzuza urukundo. Mbumugende gusa Yesu wuzuye mw'imbaraga z'agakiza kawe mwami, kabone kuntembamo. Ezuzuku Mwuka Wera mu mutima wanjye ubu, kugira ngo ngeze amazi yawe mu basaraye. Mbumugende gusa Yesu wuzuye mw'imbaraga z'agakiza kawe mwami, kabone kuntembamo. Mbumugende gusa Yesu wuzuye mw'imbaraga z'agakiza kawe mwami, kabone kuntembamo. Imana ishimwe bene data bakundwa. Ndashima Umukiza wacu Yesu Kristo kubw'urukundo yadukunze nge nawe, kugira ngo ntituzapfa urupfu rubi ariko tubashe kubona ubugingo buhoraho. Imana ishimwe. Indirimbo iratubwiye ngo ndagushimye Mukiza, urukundo wankunze, nukumpindura umugende w'amazi y'ubugingo. Turi buze kubiganiraho turebe aya mazi y'ubugingo batubwira ari mazi bwoko ki. Umwami Yesu ashimwe, we wavuye ku ntebe y'ubwami akava mu ijuru akaza mu isi, akababazwa, agakubitwa, agacirwa amacandwe mu maso, agaterwa icumu mu rubavu, akicwa, ariko akaba yarazutse, akaba ari muzima. Bityo wowe ngewe nawe tukaba tugenda twidegembya, twumva umunezero w'abana b'Imana, twumva ituze mu mitima yacu. Ishimwe nirigarukire umwami wacu Yesu Kristo.
ngo mbe umugende w'amazi, mbe umugende ugeze amazi mu mitima isaraye ibone kunywa agakiza k'ubutumwa bw'ineza. Mwami Yesu atugirire neza. We wadukunze mbere, ntabwo ari njye wamukunze mbere, ntabwo ari we wamukunze mbere, ariko niwe wadukunze mbere, yemera kuva ahantu h'icyubahiro aheza, aza muri iyi si yanduye, isi irimo amagorwa, isi irimo Satani, isi irimo ibibazo, ayibabariramo, ayihangayikiramo, kugira ngo wowe nanjye tubashe kunywa kuri aya mazi, tubashe kubona agakiza, bityo ntituzarimbuke, ariko tubashe kubona ubugingo buhoraho. Umwami Yesu nashimwe, umwami Yesu nahabwe icyubahiro. Ngo igice cya gatanu, kupura gatanu yavuze ngo Yesu suka umwuka wera mu mutima wanjye ubu, ngo kugira ngo ngeze amazi yawe mu basaraye. Mwami Yesu atugirire neza. Iki ni icyifuzo cyanjye buri munsi, cyo guhora nuzuzwa umwuka wera, cyo guhora mbana n'umwuka wera, kandi nawe kiba icyifuzo cyawe, kugira ngo umwuka wera ajya tuyobora mu byo tubamo byose. Nidutekereza dutekerezanye n'umwuka wera, nituvuga tuvugane n'umwuka wera, niba tugomba kureba turebane n'umwuka wera, nitugenda tugendane n'umwuka wera, nihagira icyo dukoze tugikorane n'umwuka wera, kuko niwe twahawe ugomba kutuyobora, kandi niwe GPS yacu idashobora kutuyobya n'umunsi n'umwe. Umwami Yesu ahabwe icyubahiro kandi ashyirwe hejuru mu isi ndetse no mu ijuru. Reka twinjire mu ijambo ry'Imana, bansaba yuko tuzasangira ijambo ry'Imana. Hari teme badutanze ivuga ngo unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye, nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Iri ni ijambo nkunda cyane, ni amagambo yagiye amfasha mu bihe bitandukanye kugezana n'uyu munsi. Ari nayo mpamvu numvishe nezerewe, badusabye yuko twazaganira kuri aya magambo. Turaza kwifashisha ijambo ry'Imana, turasoma imirongo itandukanye, ariko turahera muri Yohana igice cya 7, turasoma kuva ku murongo wa 37 tugeze ku wa 39, ubundi ahandi turagenda tuhasoma buke buke. Ndasoma mu izina rya Yesu. Yohana 7:37 haranditswe ngo, nuko ku munsi uheruka w'iyo minsi mikuru, ari wo munsi uruta iyindi, Yesu arahagarara avuga cyane ati, umuntu nagira inyota aza aho ndi anywe. Unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye, nk'uko ibyanditswe bivuga. Ibyo yabivuze yerekeje ku mwuka wera abamwizera bendaga guhabwa, ariko ubwo umwuka yari ataraza, kuko Yesu yari atarahabwa ubwiza bwe. Umwami wacu Yesu Kristo ahabwe icyubahiro. Reka n'ubundi dusome amagambo y'Imana dusanga muri Ezekiyeli, mu gitabo cya Ezekiyeli cy'umuhanuzi Ezekiyeli. Turasoma igice cya 47, duhere ku murongo wa mbere tugeze ku wa 12. Ezekiyeli igice cya 47 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 12, haranditse ngo, nukangarura ku muryango w'urusengero, ndebye mbona amazi atemba ava munsi y'irebe ryarwo aherereye iburasirazuba, kuko urusengero rwari rwerekeye iburasirazuba. Nuko ayo mazi atemba ava iburyo bwarwo ikusi h'igicaniro, maze ansohorera mu nzira y'irembo ryerekeye ikasikazi, anzengurukana mu nzira iri hanze, angeza ku irembo ry'inyuma aherekeye iburasirazuba. Ndebye mbona amazi atemba anyura mu ruhande rw'iburyo. Uwo muntu agana iburasirazuba afite umugozi mu ntoki wo kugeresha, agera mikono 1000, anyuza muri ayo mazi, amazi angera mu bwombambari.
arongera agera mikono igihumbi anyuza muri ayo mazi, amazi angera mu mavi, arongera agera mikono igihumbi anyuza muri ayo mazi, amazi agera mu rukenyerero, arongera agera mikono igihumbi ababaye umugezi ntabasha kwambuka, kuko yari abaye amazi menshi yakwambuka n'uzi koga, ari umugezi utambukishwa amaguru. Maze arambwira ati, mwana w'umuntu, mbese ibyo urabibonye? Arangarura angeza ku nkombe y'umugezi. Amaze kungarura, mbona ku nkombe y'umugezi hari ibiti byinshi cyane mu mpande zombi. Maze arambwira ati, aya mazi atemba agana iburasirazuba azagera no muri Araba, kandi agere no mu nyanja. Nagera mu nyanja, amazi yo muri yo azakira, kandi ikizima cyose kiri mu mazi ayo uwo mugezi utemberamo yose kizabaho. Hazabamo n'amafi menshi cyane, kuko amazi yaho y'amazi azagera azaba meza. Ikizima cyose kiri aho uwo mugezi ugeze kibaho. Abarobyi bazahagarara ku nkombe zawo, uhereye muri Enigedi ukageza muri Enegurayimu. Hazaba aho kwanika inshundura. Uzabamo amafi y'amoko atari amwe nk'amafi yo mu nyanja, kandi azaba ari menshi cyane. Reka tugere ku murongo wa 12. Ku nkombe z'uwo mugezi mu mpande zombi hazamera igiti cyose cyera ibiribwa. Ibibabi byabyo ntabwo bizuma, n'amatunda yabyo ntabwo azabura. Bizajya byera uko ukwezi gutashye, kuko amazi yaho ava mu buturo bwera. Amatunda yabyo azaba ibyo kurya, naho ibibabi byabyo bibe umuti uvura. Umwami wacu Yesu Kristo atugirire neza. Bene data mukundwa, dusangiye urugendo rujya mu gihugu cyo mu ijuru. Ndashima umwami Yesu. Uyu mwami Yesu ndiho mbabwira ni umwami w'abami. Uyu mwami Yesu ndiho mbabwira ni umwami akomeye, kandi ni umwami ahambaye. Uyu mwami Yesu ndiho mvuga ni umwami wahozeho, ni umwami ariho, kandi ni umwami uzahoraho ibihe byose. Kuko bamwe batangiye gupirata. Hari ujya wumva ngo hari umukinnyi witwa Yesu, abandi bakavuga ngo hari umukinnyi witwa Messi. Ariko uyu mwami ndi kubabwira ni uyu wadukunze mbere, wahoze ku ntebe y'ubwami, akemera guta icyubahiro cyiwe, akaza muri iyi si kugira ngo adupfire. Haleluya! Yarankunze, aragukunda, aradukunda twese, atugirira neza. Araza kudupfira muri iyi si, ayibamo, ayihangayikiramo, ayikubitirwamo, ayisuzugurirwamo. Uwo ni wo mwami Yesu ndi kuvuga. Uwo ni wo mwami Yesu wampamagaye, ni wo mwami Yesu waguhamagaye. Umaze kumwizera, izina rye nirihabwe icyubahiro kandi rishyirwe hejuru. Ni umwami w'amahoro, ni isoko y'ubugingo. Niwe watubwiye ngo nta yindi nzira dushobora gucamo ngo tuaze kugera ku Mana Data atari we, ngo niwe nzira, ukuri n'ubugingo. Mba nifuza yuko bisobanuka neza kugira ngo dukomezanye tuzi uwo turi kuvuga ninde. Yanyinjiyemo. Haleluya! Hari indirimbo nkunda 36 mu gakiza ivangu nageze go ku mwami Yesu, ngo none nkunda nimba n'umunezero. Uyu mwami Yesu yangiriye neza. Ndabyibuka kera niga umubatizo wa mbere mu myaka ya 1990 na 1991, uwatwigishije uwo mubatizo yavuze ku bijyanye n'inzira y'umusaraba. Avuze ku mwami Yesu, avuze uburyo kibamwambitse ikamba ry'amahwa, avuze uburyo kibamukubise, avuze uburyo kibamuteye icumu mu rubavu, avuze uburyo kibamuteye imisumari mu biganza, avuze uburyo kibamuteye imisumari mu birenge, avuze ku mubabaro wiwe. Nagiye kumva, numva sinzi ikintu kinkubise mu mutima, numva hari imbaraga zinyinjiyemo, numva hari ibintu bihindutse muri ngewe. Ntangira kwibaza byinshi cyane, ndavuga nti uyu mwami bamuhoye iki?
ndavuga nti aba bagome kuki bamucunaguje kugeza kuri kano kagero? Uyu muntu ko yari uyu mwami ko yari aje kuduha agakiza, aje kutugirira neza, byagenze gute kugira ngo bishyike aha ngaha? Ntahandira kuva icyo gihe ntangira gahunda yo kuvuga ati kuko yari yatubwiye ngo umuntu ngo yagumye mu byaha byiwe ni nk'aho abamusubije ku musaraba. Kuva icyo gihe ntangirana urugendo nawe, agenda anyiyereka mu buryo butandukanye kugeza na n'uyu munsi aracyanyiyereka. Izina rye nirihabwe icyubahiro kandi rishyirwe hejuru. Agomeze kubana nanjye, agomeze kubana nawe, agufate ukuboko, agukomeze kandi akuyobore, bityo amazi atemba ava muri we nk'uko tubisonyara muri Ezekiyeli, nawe agutembemo, abantu babashe kuyanywaho. Turi buze kubireba. Mwami Yesu aduhane umugisha. Mwene data mukundwa, twasomye amagambo akomeye. Ya magambo dusomye hariya twahereye hariya muri Yohani 7:37, ariko navuga nti reka mbere ku murongo wa 38 aho ijambo ryatubwiye ngo unyizera. Ni wa mwami Yesu wavugaga ngo unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye, nk'uko ibyanditswe bivuga. Mwene data mukundwa, iyo tuvuga ibyo mu isi ni kopi, tuba tugeranye n'ibibera mu gihugu cyo mu ijuru. Muri iyi si turimo hari process igikorwa mu buryo bwo gutunganya amazi agera muri robine tubasha kunywa. Navuga yuko ari amazi ari potable, nageranya n'aya mazi y'ubugingo. Aya mazi atunganywa kugira ngo agere ku kiro cyo kunywebwa, ntabwo ushobora kuyafata ngo hahandi aho ari mu migezi hajya yatembaga arimo imyanda yose ngo uhite ufata utangire kunywa. Ariko hari ikijya kiba, hari uko bijya bigenda kugira ngo ayo mazi atunganywe abashe kugera iwawe, bityo ubashe kubona amazi yo kunywa, amazi yo gukaraba, amazi yo gutekesha, amazi ameze neza. Ijambo ry'Imana haraho ryatubwiye muri Yohana 6:44 ngo nta muntu n'umwe ujya kuri Kristo Uwiteka Imana atamureheje, atamuhamagaye. No muri iyi si niko bijya bigenda. Bagenda bagakora baraje, bakareba nk'umugezi utemba, umugezi munini nka Nyabarongo, bakabona harimo amazi asa nabi, bakagenda bakayafata, bakayakanaliza, bakagera aho bayohereza kugira ngo bayatunganye, bityo process ikabitangiye kugira ngo azagere muri robine, amazi abashe gukoreshwa. No muri ibi by'agakiza, kugira ngo aya mazi y'ubugingo azadudubiza ku muntu wese uzizera umwami Yesu, azatemba ava mu nda ye, hari itangiriro. Uwiteka Imana yagutekerejeho, ijuru ryantekerejeho, ijuru rigutekerezaho, ijuru ryadutekerejeho nk'uko ijambo ribitubwiye. Uwiteka dutekerezaho, atuzana ku mwami Yesu. Atuzanye ku mwami Yesu, hari igikorwa cya umwami Yesu yatangiye gukora muri twebwe. Haleluya! Ntabwo umuntu ajya kuri Yesu ngo y'amazi atangire kududubiza, oya. Ni process. Mwami Yesu atangira kudukoramo umurimo. Ahari wenda se twamugezeho, wamugezeho, namugezeho, hari ibyaha twakoraga binini. Haleluya! Kuko mu buryo bwo gutunganya amazi kugira ngo ashyike aho uburyo ki yabasha gukoreshwa, iyo bamaze kuyafata batangira gukuramo imyanda minini. Ahari wenda se mu mugezi harimo ibiti, harimo amabuye, harimo imyanda igaragara, ariko bagafata ya myanda bakagenda bakayikuramo gake bagita ni degrillage, bakayifata bakayikuramo bagashyira ku ruhande. Ariko iyo bamaze gukuramo iyo myanda minini, y'amazi ntashobora kunywebwa, haba hakirimo utuntu tw'uturoha cyangwa se n'isura yayo itameze neza ku buryo utayanywa. Uko ni nako bitugendekera iyo tugeze ku mwami Yesu. Ahari wenda wamugezeho, winjiye mu gakiza, hari ibyaha binini wakoraga, hari wese ari umusambanyi, wari umwicanyi se, wari umujura se, wari warabaswe n'amacakubiri, ugeze mu rusengero bakwigisha ijambo ry'Imana,
wumva hahandi bavuga ngo hariho ibintu bitandatu ngo nako birindwi ngo Uwiteka yanga. Haleluya! Ibyo hari wenda bigutera ubwoba, ibyo tubisoma mu gitabo cy'Imigani gatandatu kuva ku murongo wa 15 ngo hari ibintu bitandatu ndetse birindwi Uwiteka yanga ngo bimubere ikizira, ngo ni ibi: ngo ni amaso y'ubwibone, ngo ni ururimi rubeshya, ngo ni amaboko avusha amaraso y'utariho urubanza, ngo ni umutima ugambirira ibibi, amaguru yihutira kugira urugomo, ngo n'umugabo w'indarikwa uvuga ibinyoma, ngo n'uteranya abavandimwe. Nawe Uwiteka amaze kuguhamagara, akugejeje ku mwami Yesu, mwami Yesu atangiye kukwigisha, kuko niwe jambo. Haleluya! Ijambo ryaratubwiye ngo mbere na mbere ngo jambo yariho, ngo jambo ngo yari Imana kandi ngo ari kumwe n'Imana. Jambo umaze kumushyikaho akubwira ibi bintu bitandatu nako birindwi Uwiteka yanga urunuka. Uratekereza uravuga uti biragatsindwa yuko nakora ibyo Uwiteka yanga urunuka. Usanga mu ibyo harimo ubugambanyi, harimo ubwicanyi se, harimo ubujura, harimo ubusambanyi, harimo ubuhehesi. Uravuga uti ni iby'igiciro yuko ibi byaha binini binini, ibi bintu binini binini, ibi nagenderagamo mbikura mu nzira, nkabyihana, nkagendana n'umwami Yesu Uwiteka yanzanyeho, kugira ngo nanjye y'amazi ay'ubugingo atembe ava mu nda yanjye. Ibyo bishyira ku ruhande, bityo izina ry'Uwiteka Imana rihabwa icyubahiro. Ukomeza urugendo muri ako gakiza, umaze kwihana ibyaha bya bindi binini binini bigaragarira buri umwe wese. Haleluya! Ariko nk'uko nabivuze, ibibera mu isi ni kopi ibibera mu ijuru. Mu isi iyo batunganya amazi, iyo izangiga nini zamaze kuvamo, bya bindi bigaragara byamaze kuvamo, ntabwo bihagararira aho ngaho. Barakomeza bagakora tamisaje, bakayungurura, bakagenda bayungurura kugeza igihe imyanda yose iviriyemo, bityo amazi akabasha kunywebwa. Nawe mwene data wagomeje kwinjira mu gakiza, ugomeza kubana n'umwami Yesu, uguma mu itorero, ukaboneka mu masengesho, ukajya usoma ijambo ry'Imana, ugafata ibihe bihagije byo gusenga. Haleluya! Umwuka wera araza akwinjiramo, arakweklera, agenda gusobanurira, kuko niwe mwigisha twahawe. Agenda akubwira ati niki gikureho, niki gikureho, nibe bya bindi bitagaragarira amaso y'abantu bikuremo. Haleluya! Ukomeza kugendana n'umwuka wera, ukomeza kugendana na Kristo. Haleluya! Ibyaha byinshi byabaga byishe, ugenda ubyihana gake gakeya, kugeza igihe hari ibintu wakoraga mu bwihishwa utakibasha gukora, kuko ubuzi yuko ijisho ry'Uwiteka rikureba. Haleluya! Kuko ijambo ry'Imana ryaratubwiye ngo ijisho ry'Uwiteka ngo riri ahantu hose, ngo ryitegereza ababi n'abeza. Bityo iryo jambo naryo rikugeramo, jambo ari gushyiraho ari we mwami Yesu. Bityo utangira kugira impungenge, utangira kugira ubwoba, utangira kugenda ukiranuka ku gato no ku kanini. Mwami Yesu atugirire neza, Mwuka wera agomeze kudufasha, agomeze kudusobanurira, kugira ngo tubashe kumenya inzira tugomba kugendamo, kugira ngo tugere ku kigero amazi menshi, imigezi y'amazi y'ubugingo itemba idudubiza iva muri twebwe. Haleluya! Kuko ntibishobora kuza gutyo gusa, turi buze kubibona, turebe n'icyo iyo migezi y'amazi y'ubugingo isobanuye. Imigezi y'amazi y'ubugingo, process yayo yatangiye igihe twinjiye mu mwami Yesu, cyangwa se twakiriye agakiza, tugatangira urugendo rujya mu gihugu cyo mu ijuru. Iyo batereta amazi agomba kuzanywebwa, agomba kuzakoreshwa, mu byo bakora hari aho bashyika ugasanga bariho imyanda yose yamaze kuva mu mazi, ya myanda minini yavuyemo, isura yahindutse, n'imyanda mitoya yavuyemo, bakoze amadesinfection. Donc batangiye kugira icyizere yuko amazi ashobora gukoreshwa. Hari aho bagera bakavuga bati aya mazi agomba kuba naryoshye, aya mazi agomba kuba afite n'impumuro nziza. Haleluya! Nibuke ko ijambo ry'Imana ryatubwiye hariya mu Bikorintho ba kabiri
kabiri 14 na 15 reka tuhasome. Abikorinto ba kabiri 14 na 15 aravuga ngo ariko Imana ishimwe kuko ihora iturangaje imbere ikaduha kuneshereza muri Kristo no gukizwa hose no gukwiza hose impumuro nziza yo kuyimenya, kuko turi impumuro nziza ya Kristo ku Mana hagati y'abakira n'abarimbuka. Umwami wacu Yesu Kristo atugirire neza. Abo mw'isi iyo batunganya amazi kugira ngo azanywebwe bariyaranja bagatunganya kugira ngo amazi azagire impumuro nziza, azagire odeur nziza, ntasohoka ari amazi anuka. Niyo mpamvu natwe twakiriye Yesu Kristo umwami w'ikiza mu bugingo bwacu, hari icyo tugomba kujya twitondera mu buzima bwacu. Aho unyuze ukadegaja impumuro ya Kristo, ntanavuze ukurebye uguciye impande akavuga ati uyu muntu koko ni umwana w'Imana. Haleluya! Uyu muntu koko hari ikintu kidasanzwe kimurimo. Uyu muntu koko aradegaja impumuro y'umwuka wera. Uyu muntu koko yahuye na Kristo ku musaraba. Hariho umuntu muzajya muhura mu nzira, wamureba naho nta kintu avuze, ukamureba ku maso gusa ukabona sinzi ikibazo afite, ukabona ntagadegaja energy nziza. Abazungu niko bakunze kubivuga. Ukumva hari ikintu kiri musohokamo kidasanzwe ariko kibi. Ariko wahura n'undi muntu, wahura n'umuntu n'umukristo wageze ku musaraba, wahuye na Kristo, uri mu mwuka w'Imana, ukumva humeka amahoro, ukumva humeka ituze, ukumva humeka umunezero w'abana b'Imana. Uwo muntu ndetse niyo ageze ahantu agasanga hari intonganya, araintervene akavuga ati beneda murafiki, Yesu ni umwami, ntihagire ikibateranye. Akababwira ya magambo ati mbese niki cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana? Mbese ni uko hari icyo mutari kumvikanaho? Mbese ni uko hari ibintu mutari kubona kimwe? Mbese bimeze gute? Nguwo umuntu umaze kugira, utangiye kudegaja oderi nziza, bitewe nuko umwuka w'Imana yamwinjiyemo, bitewe nuko yahuye na Kristo, bitewe nuko hari aho Kristo ageze amukora nk'umurimo, kugira ngo nk'uko yamwizeye ejo n'ejo bundi ya migezi tugiye kubona y'amazi y'ubugingo itangire kududubiza, itangire gutemba ituruka muri we. Umwami Yesu atugirire neza. Uwo muntu watangiye gutunganywa nk'uko y'amazi atunganywa, akava handi bayakabutira, handi bayafata kugeza ageze muri robine, agenda yirinda mu gutunganya amazi mu buryo busanzwe. Ngo hari ibyo bita bajya bagira coloration, kugira ngo y'amazi naza guca mu matiyo ntaze gutakaza isura yayo, cyangwa se ntaze guhumana. Haleluya! Uyu muntu wageze muri Kristo, wemeye Kristo, wamwakire nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwiwe, kugira ngo agere ku kigero cyaho amazi y'ubugingo atangira gutemba agududubiza ava muri we, agenda yirinda ahanyuze hose. Yagera muri Alemanya akirinda, yagera muri Australia akirinda, yagera muri Canada akirinda, mu Bubiligi akirinda, ahaciye hose akarinda agakiza kiwe, kugira ngo hatagira umugayo umubonekaho, kugira ngo izina ry'Uwiteka Imana yacu ridatukwa. Ngiyo prosesi umukristo agenda acamo kugeza igihe ageze ku kigero gishyitse, aho uzasanga y'amazi y'ubugingo turi buze kubona mu kanya atangiye kujya adudubiza, ngo atari mu bitonyanga, ngo ni imigezi y'amazi y'ubugingo, ngo iradudubiza, ngo ikava muri we. Haleluya! Amazi uko bayatunganya mu isi rero, bene data bakundwa, yamaze kuba meza, bamaze kubona yuko ibintu byose bimeze neza, nta myanda minini kirimo, nta twanda duto tukirimo, oderi yahindutse, saveri yahindutse, limpidite yahindutse. Donc ababishinzwe babona yuko ari iby'igiciro yuko bayohereza mu ngo ayo mazi agakoreshwa.
barayasitoka, bajya bayasitoka bakayashyira mu bigega bakayabika. Haleluya. Natwe bene data bakundwa twatangiye process yo gutunganywa kugira ngo iyo migezi y'amazi y'ubugingo idudubize iva muri twebwe. Uwiteka umwami Yesu ajyaza akaduhunika mu ijambo, akatubika mu ijambo. Haleluya. Mwibuke Zaburi y'119 kuva ku murongo wa mbere wa 11 aranditse ngo nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye ngo kugira ngo ntagucumuraho. Iyo umuntu amaze kwihana, yihariye bya bindi binini na bya bindi bito bitoya, bya bindi we yarazi n'abandi batabashaga kubona, ibitagaragarira amaso y'abantu, agatangira gahunda yo kuvuga ati ubu ngubu ngiye kubana na jambo, ngiye kujya nsoma ijambo ry'Imana, ngiye kujya niga ijambo ry'Imana, ndibike mu mutima wanjye, rimbemo ryinshi kugira ngo ntacumura ku Uwiteka Imana yanjye. Haleluya. Mwuka w'Imana araza akabana nawe. Mwibuke ko haraho Yesu yiyeza abwira intumwa, aravuga ati umuntu nankunda data azamukunda, ngo tuzaza ngo duture muri we. Uwiteka Imana azaza, umwuka wera Yesu Kristo azaza, umwuka wera azaza, bature muri we. Haleluya. Ni nk'aho ijuru riba riri muri wowe. Mwibuke n'ijambo ritubwira ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari ingoro y'umwuka wera, kandi ko umwuka wera atuye muri mwebwe. Haleluya. Mwene data mukundwa, wewe wakiriye Yesu Kristo n'umukiza mu bugingo bwawe, ukaba waratangiye process yo gutunganywa, uze wirinde, uze witonde, urinde ibitekerezo byawe, urinde umutima wawe, urinde ubugingo bwawe, urinde umubiri wawe, kugira ngo udacumura ku Uwiteka, kuko umubiri wawe ari urusengero rw'Imana. Kristo agutuyemo, Uwiteka agutuyemo, umwuka wera agutuyemo, ijambo rikurimo ari ryinshi. Haleluya. Bityo bigatuma utabasha gucumura ku Uwiteka. Mwami Yesu atugirire neza. Iyo bishyitse aho ngaho, aho usigara wumva n'igitekerezo kije muri wowe, ugatangira kukiyunguruza ijambo ry'Imana, ukatangira kuvuga uti mbese iki gitekerezo kivuye ku Mana. Mwuka akakubwira ati oya, ntago kivuye ku Mana. Yakubwira ati ye, kivuye ku Mana, ukaba watera intambwe ugakora ibyo umwuka agusabye gukora. Mwami Yesu atugirire neza, kandi dukomeze kubera amaso ubugingo bwacu kugira ngo tubukomereho, kuko bwaguzwe igiciro kinini cyane, aricyo amaraso ya Yesu. Aha wakibaza uti mbese iyo migezi y'amazi y'ubugingo igomba gutemba idudubiza iva mu muntu wakiriye Yesu Kristo cyangwa se wamwizeye, iyo migezi y'amazi y'ubugingo batubwira ni iyihe? Reka mwene data mukundwa dusangiye urugendo n'ubundi tubirebere mu ijambo ry'Imana, kuko ariya twasomye muri Yohana 7:38-9 havuze ngo Yesu yavuze ibyo ngibyo ngo yerekeza ngo ku mwuka wera bagombaga kuzahabwa. Haleluya. Avuga ngo ku migezi y'amazi y'ubugingo ngo yagombaga gutema ngo idubiza iva mu bamwizeye, ngo yerekezaga ku mwuka wera wo bagombaga guhabwa. Reka ibyo tubirebere mu ijambo ry'Imana. Turebe mu Bigalatiya 5:22. Bigalatiya 5:22, twumve icyo umwuka atubwira. Aravuga ngo ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo, ni ibyishimo, ni amahoro, no kwihangana, no kugira neza, n'ingeso nziza, no gukiranuka, no kugwa neza, no kwirinda. Umwami wacu Yesu Kristo ahabwe icyubahiro. Mwene data mukundwa, utuyemo n'Imana, utuyemo n'Uwiteka, utuyemo na Kristo, ugaturwamo n'umwuka wera, ukaba wuzuye ijambo ry'Imana, ukaba ugendana Imana muri wowe. Haleluya. Hariho ibintu bigera muri 9 hano tugiye kureba bigomba kuturanga. Ibi bintu 9 niyo ayo mazi y'ubugingo agomba kududubiza adusohokamo, agomba kududubiza akuvamo, agomba kududubiza amvamo. Rimwe ni urukundo.
icya mbere ni uko tugomba kugira urukundo. Ni iby'igiciro yuko twe twakiriye Yesu Kristo umwami ukiza mu bugingo bwacu, tukamwizera, tukamwemera, tukamukurikira, tukaba twarafashe igihe cyo kwiyeza, tukaba twarafashe igihe cyo mbere na mbere kwihana, tukava igihe cyo kugenda twezwa n'amaraso ya Yesu, twezwa n'ijambo ry'Imana, umuriro w'umwuka wera ukagenda utweza dukuraho imyanda yose. Ni iby'igiciro yuko aho tunyuze, aho tuba, mu ngo, mu itorero, mu kazi, uru rukundo rugomba kutugaragaramo, rukadudubiza. Haleluya! Rukadudubiza. Wahura n'umuntu wihebye, umuntu wakubiswe n'isi, umuntu warashwe na Satani, umuntu umubiri umereye nabi, ko turwana na Satani, tukarwana n'isi, tukarwana n'imibiri yacu. Uyu muntu akagira imbuto z'urukundo abasha kugusoromamo, akagira imbuto z'urukundo abasha kugusoromamo, ndetse urukundo rwinshi rukugaragaraho, rugaragarira n'abandi. Haleluya! Bikaboneka yuko iyi migezi y'amazi y'ubugingo cyangwa se izi mbuto z'umwuka wera hari icyo bari kugusoromaho, hari icyo abandi bari kugusoromaho. Haleluya! Twibuke ajya twasomye muri Ezekiyeli 47, umuntu ngo yaraje ngo arapima, ngo afata umugozi arapima, ngo apimye bwa mbere ageza ku tugombambari, ngo arongera arapima ageza mu mavi, ngo arapima ageza mu rukenyerero, noneho ngo biza gushyika ahantu ngo bimera nk'umugezi munini udashobora ngo kwambukwa, ngo usibye ngo ubasha kwambuka n'umuntu ngo uzi koga wenyine. Aha niho tujya tugera, umwuka wera akatwuzura, uru rukundo rukaza rukaba rwinshi. Haleluya! Ugakora ibikorwa by'urukundo, abantu bakakora bakavuga bati uyu muntu arwaye mu mutwe, ni gute adepansa bigeze hariya, ni gute yitangira abandi kugeza hariya, ni gute iyo bamuhamagara umuntu arwaye akaba yagezeyo, ni gute bamubwira bati hari umuntu wo gufashwa akaba ari mu ba mbere bo gufasha. Ni ukubera yuko uyu mwuka wera aba yamaze kukuzura, ntutangire kwitekerezaho wenyine, ariko utekereza n'abandi, ukumva yuko bene so ari abavandimwe muri Kristo Yesu, ko niba mwene se ababaye mugomba kubabarana, mugakomezanya urugendo rujya mu gihugu cyo mu ijuru. Haleluya! Bityo Amen. nawe akagira icyo agusoromaho. Hari n'ahandi twasomye hariya muri Ezekiyeli ngira ngo 47 ku murongo wa 12, ngo yagiye Ezekiyeli ngo yari yitegereje, ngo agiye go kubona, ngabona ngo ku nkombe ngo za rwa ruzi. Haleluya! Ngo hari ibiti ngo byera imbuto ngo nyinshi cyane. Amina. Ni iby'igiciro yuko natwe twakiriye Yesu Kristo umwami ukiza mu bugingo bwacu, tugatangirana urugendo nawe, tugatangira urugendo rwo kuhana no kwezwa. Izi mbuto z'abakijijwe, imbuto z'urukundo zitubonekamo, bityo bene data bakazidusoromamo, yaba bene data yaba nabo mu isi bakazidusoromamo. Amen. Arahandi yavuze ngo hariya muri Ezekiyeli ngo wa mugezi ngo waratembaga, ngo uratemba ngo ugeze ngo mu nyanja. Haleluya! Ngo ibitari bifite ubuzima ngo byose ngo bibasha kugira ubuzima. Haleluya! Uyu mwami Yesu Kristo yamaze kutugeramo, umwuka wera amaze kutwinjiramo, haba hari ibiri muri twebwe, akabamo ndetse gusharira, bituma tutabasha kugaragaza urukundo. Ugasanga se umugabo ashaririye umugore kubera yuko hari ugusharira, hari umuzi wa Satani ukimurimo, ariko umwuka wera yamwinjiramo, Kristo yamwinjiramo, bya bintu byo gusharira byose ugasanga bigenda bigabanuka, ndetse bikageza n'igihe biheze. N'umugore nuko, n'abana nuko. Mwami Yesu atugirire neza, umwuka wera agomeze gukora akazi muri twebwe, kugira ngo iyi migezi y'amazi y'ubugingo ihereye ku rukundo idudubize buri munsi, idudubize ku manywa ndetse na nijoro, bityo bene data babashe kunywaho, bityo abo mu isi babashe kunywaho, bavuge yuko bahuye n'umuntu winjiyemo na Kristo, bahuye n'umuntu
uri mu mwuka w'Imana, bityo nabo bibagirira umumaro. Hariho ikindi, iyo iyi migezi, uyu mwuka wera yamaze kwinjira, uyu mwuka twahawe na Kristo yamaze kwinjira muri twebwe, hari ibindi bintu bijya bihinduka. Ijambo ry'Imana ryaratubwiye ngo ubwami bw'Imana ngo ntago ari kurya no kunywa gusa, ariko ngo ni amahoro, ngo ni umunezero, ngo no kugorora kose muri Kristo Yesu. Twabonye yuko mw'iyi migezi dusangamo n'ibyishimo, tugasangamo n'amahoro. Haleluya! Mbese mwene data, wakiriye Yesu Kristo n'umukiza mu bugingo bwawe, Kristo ukaba uvuga yuko Kristo agutuyemo, ukaba uvuga yuko umwuka wera atuye muri wowe, na cyane cyane ko wabyisomeye, ari wenda aranabiguhamiriza akakubwira ko umubiri wawe ari ingoro y'umwuka wera. Haleluya! Ariko ukaba uhora ubuze ibyishimo, ukaba uhora ubuze amahoro y'abana b'Imana. Genzura neza, urebe neza yuko bihagazemo neza, bityo wongere ujye ku mavi usenga Imana. Niba ubuze urukundo, niba ubuze ibyishimo, niba ubuze amahoro, we watubwiye mbere yuko agenda ngo ndagiye, ngo ngo mbasigiye amahoro, ngo mbahaye amahoro yanjye, ngo ntago nyatanga nk'uko isi yatanga. Haleluya! We ayatanga nk'umwami w'amahoro. Yesu ni umwami w'amahoro. Yesu aguha amahoro menshi mu buzima bwawe. Yesu aguha ibyishimo byinshi mu buzima bwawe. Ose rema unezerwe, ariko ubasha no kunezeza abari impande zawe, abari kumwe nawe, babashe kubona yuko mu by'ukuri Kristo akurimo, Kristo agutuyemo, umwuka wera ari muri wowe, kandi babashe kubona yuko Yesu atapfiriye ubusa, ariko ko hari icyo yapfiriye, bitewe nuko dufite urukundo, nuko dufite ibyishimo, nuko dufite amahoro, nuko dufite umunezero w'abana b'Imana. Amen. Ntabwo ari ibyo gusa, arongera aratubwira ati abo iyo migezi y'amazi y'ubugingo, abo umwuka wera yagezemo, barangwa gusa no kwihangana kandi. Haleluya! Amen. Ahari wenda ujya ubaho ubuzima butabasha kwihangana, utabasha kwihangana. Umwana yavuze kwihangana kurabuze, umugore yaravuze mu kwihangana kurabuze, umugabo aravuze kwihangana kurabuze. Ni nabyo biteje ibibazo muri iyi minsi y'imperuka. Ingo nyinshi zasenyutse kubera kubura kwihangana, ingo nyinshi zabuze bitewe nuko iyi migezi y'amazi y'ubugingo, uyu mwuka wera utarinjira mu bantu batandukanye, kugira ngo urukundo ruboneke, kwihangana kuboneke, amahoro aboneke. Ugasanga mu ngo ni induru, mu insengero ni induru, mu buzi ni induru, bitewe nuko twebwe abakijijwe, abavuga yuko twakiriye Kristo umwana n'umukiza mu bugingo bwacu, abavuga yuko tubana n'umwuka wera kandi ko atuyobora, tutabasha kugaragaza imbuto z'abakijijwe, tutabasha kugaragaza imbuto z'abakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwabo, ngo tugaragaze impinduka, ariko tukagenda twishushanya n'ab'iki gihe. Umwami Yesu atugirire neza, dufashe ntitwishushanye n'ab'iki gihe, ariko utubonye wese agire icyo atunywaho. Niba hari ugunciye iruhande afite agakombe, azavomemo kwihangana nawe anyweho. Niba hari unciye impande afite agakombe, azamvomemo ibyishimo n'umunezero w'abana b'Imana, avuga ati mpuye n'umuntu ufite kwihangana muri we, mpuye n'umuntu ufite ibyishimo muri we, mpuye n'umuntu ufite urukundo, mpuye n'umuntu ubana na Kristo. Haleluya! Ugira neza avuga ati nimunyizera mukanyakira, nkaza nkabana namwe, umwuka wera akaza akabana namwe, ijuru rikaza rigatura muri mwebwe, muzarangwa no kugira neza. Mbese mwene da, uvuga ko wakiriye Yesu Kristo n'umukiza mu bugingo bwawe, ugira neza aho uciye, ugira neza mu itorero, ugira neza mu kazi aho unyura, ugira neza mu rugo, ugira neza mu buhura nabo, cyangwa hari uko bijya bigenda, wagira aho ugeze ukishushanya n'ab'iki gihe, aho usanga bagira nabi nawe ukagira nabi. Subira inyuma, wongere urebe, dusubire inyuma twese, twongere turebe yuko mu by'ukuri koko iyi migezi y'amazi y'ubugingo
idudubiza iva muri Kristo. Pawulo araho yageze avuga ngo ntago ari njye ukiriho, ariko ngo ni Kristo utuye muri njyewe. Arega iyi migezi ntago ari wowe iturukamo, ituruka muri Kristo utuye muri wowe. Haleluya. Mwikomezeho nanjye mwikomezeho. Niwe atubwiye ngo niwe muzabibu w'ukuri, ngo turi amashami, muri tuguma muri we. Haleluya. Ngo tuzabasha kwera imbuto z'abakijijwe. Niba kugira neza kubuze muri iyi minsi y'imperuka mu itorero, mu bitwa ko bakijijwe, tuze turebe neza niba koko twarakijijwe by'ukuri, niba mu by'ukuri koko Kristo adutuyemo, niba mu by'ukuri koko turi amashami akaba ari we muzabibu, bityo tukaba tubasha kugaragaza imbuto z'abakijijwe arizo zigereranywa n'iyi migezi y'amazi y'ubugingo igomba kududubiza iva muri twebwe. Ingeso nziza, tubwiye no ku ngeso nziza. Hari aho ujya ugera bakakureba bakavuga bati uyu muntu ni umunyengeso nziza, bakagutangira ubuhanyi bakavuga bati uyu muntu ni umunyengeso nziza. Umwibuke ikintu yitwara gutya, yahuye n'abantu, ari discipline, afite ikinyabupfura. Haleluya. Iyo yumvishe umuntu uri mu kibazo, abo wa mbere mu kumusanga. Iyo Imana yamuhaye imodoka, yumva umuntu uje ushyitse muri Australia, ushyitse mu Budage, ushyitse muri Quebec City, nta déplacement afite, ajya bamuba mbere mu kujya kumudeplace. Haleluya. Akamugaragariza ingeso nziza, bityo akagira icyo amusoromaho. Amina. Bityo nawe akavuga ati nahuye n'umuntu uri mu mwuka w'Imana, nahuye n'umuntu utuyemo na Kristo, kuko nawe yarangura kugira neza, nanjye ngiriye neza, hari icyo musoromyeho. Izina agashima Imana, akavuga ati izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Gukiranuka, uyu ni umushinga utajya uhomba. Tumaze kwakira Yesu Kristo n'umukiza mu bugingo bwacu, akaza akaduturamo, Mwuka Wera akaza akaduturamo, ijuru rikaduturamo, ijambo ry'Imana rikatubamo ryinshi, tukabona ibihe byinshi byo gusenga Imana, niho dutangira gukiranuka ku gato no ku kanini. Ntabwo ari bya bindi bigaragara gusa, kuko tukajya tubona muri iyi minsi y'imperuka abantu bavuga ngo barakijijwe, ariko wagenzura, wahandura neza, ugasanga hari ibintu bitagaragara ariko bihishwe mu mitima. Ugasanga umuntu yabaswe n'amoko, ni umunyamoko, arebera abantu mu masura, yibagiwe yuko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo twaremewe mu ishusho y'Imana. Haleluya. Ariko ugasanga umuntu hari ibintu yibitsemo umutima wiwe abantu batabasha kubona, akabigendana, kandi akajya avuga ngo ari kujya mu gihugu cyo mu ijuru. Sinzi niba iryo juru ari irya Kamonyi, sinzi niba iryo juru ari iryo muri Australia cyangwa ari iryo muri Quebec, ariko ntabwo ari ijuru ry'Imana. Niba tudakiranuka ku bigaragara n'ibitagaragara, tukagira ibyo dutsimba mu mitima, tukajya tugenda tubeshya abantu ngo twarakijijwe, twibitsemo inzangano, twibitsemo amashyari. Ishyari nta muntu ushobora kurisema mu ruhanga rw'umuntu. Twibitsemo amarari y'uburyo butandukanye. Mwami Yesu atugirire neza, Mwuka Wera atwoze rwose, amaraso ya Yesu Kristo akorope, akure mu ibyo byose, kugira ngo dukizwe ku bigaragara n'ibitagaragara, dukiranuke ku gato no ku kanini, tugendane na Kristo tuyoboye n'Umwuka Wera. Kristo adufashe ukuboko kugeza igihe tugereje mu gihugu cyo mu ijuru. Niwe wenyine batwibwiriye yuko abo Uwiteka yamaze kumuha abafite mu kiganza cyiwe, ngo ntawe ubasha kubamuvunuramo. Haleluya. Ndabyifurije, nawe ndabikwifurije, kugira ngo umwanzi Sekibi ntabashe kugukura mu biganza bya Kristo, ariko ukomezanye nawe, nanjye nkomezanye nawe, kugeza igihe tuzabanira mu gihugu cyo mu ijuru. Mwami Yesu atugirire neza. Ngo kwirinda no kwirinda. Mwene data mukundwa, ugaragareho nk'umukristo wirinda mu byo avuga, wirinda mu byo areba, wirinda mu byo yumva. Dore tugeze mu gihe kitoroshye, aho umwanzi Sekibi byose yabicangacanze, byose byaricanze, ingirondo ryivanze n'ibisambo. Niyo mvugo nsigaye numva igezweho. Haleluya. Ariko nze nirinde
nawe wirinde mwene data mukundwa, utigusha ubwawe, kuko agakiza ni gatozi, cyangwa se utanagusha n'abandi, abo muri kumwe, abo mubana mu rugo se, abo mubana mu itorero, abo mubana mu kazi. Kuko ijambo ry'Imana ryaratubwiye ngo ugusha mwene se, ngugusha ngo umuto muri abo ngabo, ngo icyaba cyiza ngo ni ukumushyira kumuzirika urusyo ngo ku ijosi, ngo akajugunywa mu nyanja. Ariko ninirinda nawe ukirinda, hari abo utazagusha. Ntuzigusha ubwawe, kandi ntuzanagusha na bene so muri kumwe, na bene so mubana mu rugo, umugore se, umugabo se, abana se, mu murimo w'Imana se, mu kazi se, naho tugenda tunyura hose. Mwene data mukundwa, amagambo umwuka wera yanshyize ku mutima ngomba kubaganirizaho uyu munsi, n'aya magambo agomba kutwibutsa yuko twe twakiriye Yesu Kristo umwami ukiza mu bugingo bwacu, tukamwemera, tukamwizera. Tugomba kwinira, tukisuzuma, tukareba niba tugeze ku kigero gishyitse koko, aho iyi migezi y'amazi y'ubugingo itemba idudubiza iva muri twebwe, igaragazwa n'urukundo. Bize bigaragara yuko hari amasiterni, kuko burya hari utugezi dutoya n'imigezi minini. Umwami Yesu yatubwiye ngo ni imigezi y'amazi y'ubugingo, ni fleuve. Urukundo rwawe rugomba kududubiza rukaba rwinshi cyane, urukundo rwacu rugomba kududubiza rukaba rwinshi cyane, ntaba ari udutonyanga, ntaba ari utuguti tw'udutonyanga. Ibyishimo byacu nk'abana b'Imana bigomba kugaragara buri umwe wese, ukagenda wumva unezerewe, nka kujya ndirimbo ya 36 bitubwira ngo nageze ku mwami Yesu, ngo none ngo mu mutima wanjye huzuye mw'amahoro. Haleluya. Ikagaragara yuko twishimye, tunezerewe mu gakiza. Agakiza kararyoshye bene da, mu gakiza ni heza, agakiza kararyoshye. Haleluya. Umuntu yakagezemo, hari ibintu byaramubuza gusinzira, agatangira gusinzira, akajya yumva umunezero w'Imana, akayagenda twenga akajya arota iby'ijuru, akarota ijambo ry'Imana. Ngibyo ibyishimo tugomba kugira, ngaya mahoro tugomba kugira. Donc imigezi y'amahoro ikajya idudubiza iva muri twebwe, bikaduheraho, bikaturinda hypertension, bikaturinda gusaza vuba, bikaturinda gushihagura bene data, ariko tukaba abanyamahoro muri twebwe, tugatanga n'amahoro ku bandi, tukagira kwihangana, tukagira kugira neza, ingeso nziza, gukiranuka, kwirinda no kugwa neza, bikaba bituranga, kandi atari mu bitonyanga, ariko ari ukududubiza. Haleluya. Ko twuzuye umwuka wera, ko twuzuye ijambo ry'Imana, ko Kristo adutuyemo, k'ijuru rituye muri twebwe, bityo izina ry'Uwiteka Imana yacu rigahabwa icyubahiro. Uwiteka Imana ikomeye kandi Imana ihambaye, ndagushimye ko umbashishije gusohoza ibyo wampaye ngomba gutanga. Sengeye mwene data turi kumwe muri aya materaniro, wumvishije aya magambo, watubwiye ngo umuntu nakwizera akakwiringira ngo imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba idudubiza iva mu nda yiwe. Ndasenze ngo twebwe twese, uhereye kuri njyewe, twese twumvishije aya magambo, haleluya, iyi migezi y'amazi y'ubugingo izitembe idudubiza iva muri twebwe, bize bigaragare, haleluya, dushobojwe nawe Kristo, ko muri twebwe harimo imbuto zose z'umwuka wera, nk'uko bitubwiye hariya mu ijambo ryawe mu Magalati 5:22, mu izina rya Yesu Kristo. Aho tugeze, aho tunyuze, oh haleluya, turi kumwe nawe Kristo, twuzuye umwuka wawe wera. Aho tugeze bashaririye, tuhashyira uburyohe, ibintu bigende neza. Aho tugeze habuze urukundo, urukundo ruhaboneke. Aho tugeze habuze ibyishimo, ibyishimo biboneke. Aho tugeze habuze amahoro, amahoro aboneke. Aho tugeze habuze umunezero w'abana b'Imana, umunezero w'abana b'Imana uboneke. Aho tugeze habuze kugira neza, kugira neza kuboneke. Aho tugeze habuze kugwa neza kuboneke, mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Kandi duhe gukiranuka ku gato no ku kanini, nitwashyika aho bakiranirwa, gukiranuka kongere kuboneke. Haleluya. Dushobojwe nawe Kristo, kandi tuyobowe n'umwuka wawe wera.
urakoze kubana na buri umwe wese, urakoze kubikorera umugabo wateranye, urakoze kubikorera umugore wateranye, umwana wateranye, umusore wateranye, buri umwe wese wabanitse muri aya materaniro wumvishije aya magambo. Haleluya. Umuhe kuba wa muntu w'umuhanga, wa muntu wambwiye ngo wubatse inzu ye ngo ku rutare. Haleluya. Ngo imivungo yaraje iratemba ngo ntiyabasha kuyitembana kuko ngo yaribatse ku rutare. Ngo uwo ni umuntu w'umuhanga, ngo w'umunyabwenge, ngo wumve ijambo ryawe, ngo ntiryinjire mu gutwi kumwe ngo risohokere mu kundi, ariko ngo akagenda akarigendera akarishyira mu bikorwa. Uduhe twese gushyira aya magambo yawe mu bikorwa kugira ngo tube nk'abubatsi b'abahanga. Urakoze Uwiteka ko wumvishe gusenga kwanjye, senze nize mu izina rya Yesu, amen. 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 bandi baho umugisha, reka dukomere Imana amashyi. Bandi habwe icyubahiro, turanezerewe cyane. Mukozi w'Imana, Imana iguha umugisha mwinshi cyane. Reka rero twinjire mu wundi mwanya wo gusengera imitima yacu mu buryo twumvishe ijambo ry'Imana nubwo umwigisha yasenze, ariko ndagira ngo tugire gutekereza cyane. Nsabe mwene data Pastor Philibert azamura ijwi rwose asengera imitima yose iri kuri Zoom yumvishira ijambo, ibashe kugira umumaro mu mitima y'abaryumvishije. Umuntu wumva rwose hari ikintu nkunda, aha hantu turi hari igihe usanga tufite ibibazo, umuntu akavuga ngo ngo pastor arambwiye ngo haguruka ngo gira gutya. Oya, hano turi iwacu mu mazu aho dutera aho turi, ariko umuntu ku ruhande rw'iwe ashobora kuvuga akavuga ati ariko aya mazi jewe ndayakeneye kugira ngo azangirire umumaro mu gihe erega turi kwinjira mu bihe bibi, nabyo turaza kubisengera. Ariko nibura ubashe gutekereza ngo mbese aya mazi njyewe ndayakeneye koko ku buryo yangirira umumaro. Aho uri wawe rero birashoboka rwose, birashoboka kwinginga kw'abakozi b'Imana, kwinginga kw'abantu b'Imana, kwinginga kuvuye mu bise by'amaraso ya Kristo Yesu. Muri iki gihe twihuta kwibuka iby'urupfu rwa Kristo Yesu n'izuka rye, birashoboka akaba hari ikintu cyakoreka iwawe, birashoboka akaba hari ikintu cyakoreka mu mutima wawe, birashoboka kuba hari ikintu cyakoreka mu gihe utatekerezaga, Imana ikagira icyo yabasha gukora. Imana ishimwe. Sinzi Pastor Philibert niba ari kutwumva, kugira ngo aze kudufasha gufungura asengere imitima yose yumvishira ijambo, hanyuma tubone dusengere n'ibindi byifuzo. Imana ibaho umugisha. Habwe icyubahiro Mana, ushyirwe hejuru kuko wera kandi ukaba ukiranuka. Uri Imana nziza kandi ufite gahunda nziza ku mwana w'umuntu. Tunejejwe cyane Mwami n'aka kanya waduhaye, wadukoranirije kuri ino Zoom kugira ngo twumve icyo tubwiye, n'ubiherwe icyubahiro. Aya masaha rero tumaze kumva ijambo ryawe n'isezerano rikomeye ku bantu bawe Kristo, ko abazakwizera bose bakihana ibyaha byabo byose uzagira icyo ukora kugira ngo babashishwe kubana n'isi igoye kandi iruhije. Aya masaha rero ijambo rye ritugezeho kubw'isezerano twahawe ry'uko ukwizera uwo ari we wese imigezi y'amazi y'isoko y'ubugingo izatemba iva mu nda ye. Tuguciriye bugufi rero Kristo, turakwinginze cyane kugira ngo tugenderere. Tugeze mu bihe bigoye kandi biruhije abagenzi, n'ukuri turagukeneye rwose. Tugiye mu cy'umwuma aho ibihembura bigenda bishira bigakama rwose, abantu Mwami bagakamuka muri bo, iby'umwuka bigashira muri bo. Turasenze cyane kugira ngo ugenderere buri wese wabonetse kuri no Zoom, hembura umutima we, hembura ubugingo bwacu, utugire neza, tukugirire umugisha. Dore turi mu minsi twibukaho urupfu rwawe Mwami, twibuka imibabaro ndetse n'agahinda wagize ku bwacu, inzira waciye kugira ngo tubashe kubona ubugingo. Tuguciriye bugufi Kristo kugira ngo ugirire neza buri wese, umurikire buri wese umutima we, aho yagiye kure yawe, aho yateshutse, aho yakamutse agashira rwose.
tumusabe amazi y'ubugingo wongeye gutemba muri we, wongere guhembuka, hembura imitima y'abanyetorero, hembura imitima y'abamaze kunanirwa mana, bahuye n'ibigeragezo bibaye karande. Uwiteka Imana, turinginze cyane kugira ngo ubasanga ubakomeze mu mbaraga zawe. Abamaze gucika intege turabingingiye cyane mwami ngo wongere uhembura imitima yabo, kandi Uwiteka Imana yacu abari mu bigeragezo bikomeye baba bugufi bwabo, niwe mwungeri mwiza, mwungeri utaragirira ibihembo. Siga 99 ugashaka imwe yazimiye, rengera abamaze gutorongera bageze mu bihanamanga n'imisozi, ubagarure mu cyanya cy'urwuri rwawe rutoshye nk'uko wabisezeranye. Urakoze cyane kugize neza rero Kristo, wigeze uhamya ko izageze mu gipfunsi cyawe ntawe uzazivunyunyuramo, kandi ni ukuri wavuze ko itorero rye ryubatse ku rutare, n'amarembo y'ikuzimu naho yafunguka ntacyo azayitwara. Turasenze twinginga cyane ukuboko kwawe kwiza kugaragare ku bantu bawe, rengera itorero mu minsi ya nyuma nk'iyi Kristo. Reka abamaze kugwa, bamaze gusubira inyuma, ubasanga ubahembure, ubagarure mwami. Dusabye umwuka wera kugira ngo akomange imitima yabo, mwuka murondozi agenderera abakozi, bereka aho baguye bakagwa kugira ngo bihane. Urakoze kuhembura imitima y'abantu bawe bari bamaze gucika intege, ukabongerera intege mu bugingo, bari bamaze gusubira inyuma no kurambirwa bakongera guhemburwa. Dusabye ububyutse mu minsi ya nyuma nk'iyi ngiyi, ubu wasezeranije abera bawe ko mu minsi ya nyuma uzasuka umwuka we ku bantu bawe, bantu bakuzura imbaraga, abahanuzi bagahanura. Uwiteka turengere, Uwiteka dusubiza ibihe byacu bya mbere, abantu bawe bongere gukunda ibyo mu bwami bwawe, bongere kunezezwa no mu nzu yawe mwami. Aho bageze cyangwa se byageze bituka izina ryawe, turasabye kugira ngo ibyo bihagarare, wiheshe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo. Abagiye bahurwaho batuka inzu yawe, turasenze ngo ibyo byose bikurweho. Gira icyo ukora kuko uri Imana, kandi umugambi akaba ari uwawe ku bana b'abantu, akaba ari mwiza. Tuguhanze amaso, twiringiye gukizwa no gufashwa nawe. Fasha uyu ufashe umwanzuro rero kugira ngo yihane rwose, atungane iby'ubugingo bwe, mwuzuze umwuka wawe wera, amazi y'isoko y'ubugingo yongeye gutemba muri we, yongere kubona ibyiringiro, yongere kubona imbuto z'umwuka wera muri we, kugira ngo izina rye rishyirwe hejuru. Urakoze cyane kubyumvise ukabuhembuye abera bawe, natwe abaguteze amatwi, natwe abifuza guhazwa nawe, natwe abagutumbiriye, turagusabye ngo ntuturekure, ahubwo tube bugufi, dukomereze amaboko kandi dushyigikire mu rugendo. Shimwa Mana kubyumvise, urakoze kubikoze, nanjye mbisabye nizeye mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo, amen. Mana iguhe umugisha mukozi w'Imana. Nahoze muri iki cyumweru nabashiye gusoma kiriya gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, nsanga harimo amagambo akomeye cyane. Muri ayo magambo si ukwenda ari amagambo y'ubundi buryo twese turayasoma, ariko nge uko nayumvisha akomeye cyane. Nza gutekereza kandi ku buhanuzi cyangwa se ku byo Imana itwigisha ikoresha abakozi bayo, nsanga hari ikintu cyakomeye cyabonetse ubwo Imana yateguraga cyangwa se ijuru ryateguraga kuvuga ngo muzaba abagabo nyabagabo nimubasha guhabwa imbaraga z'umwuka wera, tuzabasha kugenda mu mahanga yose tubwiriza ubwo butumwa bwiza. Noneho ntekereza gutatana kw'intumwa, ndebye ukuntu zatatanye, nsanga hari ikintu gikomeye zatwaye. Ni ukuvuga ngo bakimara guhabwa ziriya mbaraga, bahise binjira muri bwa buhanuzi bwo kuba babwiriza amahanga. Ndekereje nsanga muri iki gihe cyacu twebwe gutatana kwacu, nsanga ni ikindi kintu gikeneye kugira ngo Imana ikugarukeho nanjye ngarukeho, ibashe kudukoresha ibintu by'ubutwari, natwe tugira icyo twibuka, aho Imana yashimye kuburi naho ushimye kubandi. Ni ikintu cyiza cyane dukeneye kugira ngo Imana natwe twiteho, dukoreshe iby'ubutwari, Imana itugire neza. Rero kubw'ubwo buryo ngiye gusaba umushumba wacu adufashe, adusengere ku Mana ahantu uri, niba koko Imana yarakugira ubundi gakurambura ukuboko kwayo, iguhereza izo mbaraga zatumaga abandi babwiriza abantu bagakizwa, nubwo hari akarengane kari gakomeye, ariko ako karengane katumye amatorero aboneka, abantu barakizwa, bambara imbaraga z'umwuka wera, abatari babazi
ibimuga birakira, abarwayi barakira, umuntu umwe bamukubita cyangwa bamwica ariko akagenda asize akongeje umuriro. Natwe rero reka dusabe ngo Imana ahura aho ngaho, Imana igira ukuntu yagukongereza ku muriro w'imbaraga z'umwuka wera. Imana idukorera ikintu gikomeye kugira ngo igihe kiri kugenda, iminsi iri gushira, Yesu ari hafi, ariko azasanga aho watataniye warahamaze iki. Imana dukoreshe iby'ubutwari kandi Imana twishimire. Reka nemere umushumba wacu atuzamure, adushyire mu maboko y'Imana. Imana idushoboze, twe ntitwabishobora ariko irashoboye. Imana yabwe icyubahiro. turacyagushimira mwami Yesu kubw'amagambo meza wadutumyeho umugaragu wawe ngo atugezeho. Amazi y'ubugingo atemba ava muri twebwe imbere, yakora imirimo n'ibitangaza, isi yose igahinduka. Kandi uwo mugambi wawe nicyo cyatumye ufata abantu bawe ukabohereza hirya no hino mu mahanga ataramwe. Hari abagize ngo baje gushaka amashuri, hari abagize ngo baje gushaka imirimo n'imibereho, ariko wowe wari ufite umugambi mwiza ngo twebwe abavuye muri kariya karere k'ibiyaga bigari ngo tujyane ubutumwa bwiza mu mahanga yose. Kandi warabivuze mwami mu kanwa k'abahanuzi bawe, barabihanura mu matorero ariyo mu biyaga bigari, ni ukuvuga sepaki, sepebu na edadepe. Barahanura ngo ububyutse buzava muri kariya karere buzagera mu mahanga yose mbere y'uko uza gutwara umugeni wawe. Ibyo turabifite, n'amabanga y'itorero turabibitse, n'isezerano wahaye amatorero yawe yo muri kariya karere. None bamwe twatangiye kugera muri aya mahanga, bamwe bari muri Australia, abandi bari muri Canada, abandi bari muri Amerika, n'ahandi mu Buraya, Aziya, Australia, n'ahandi hirya no hino turahari, ndetse no muri Afurika. Mwami rero ufite umugambi, icyo tuzi ni uko ufite umugambi kandi urashaka kudukoresha. Ariko hari abageze hanze turarengara, turarangara. Dukanguza umwuka wawe wera, dukangure umuntu wese amenye icyo wamuhamagariye, icyatumye umuheka ukamuvana muri Afurika ukamugeza muri aya mahanga. Yongera akibuke, reka ariya mazi y'ubugingo atembe mu bugingo bwacu, adukangure, twe kumagana, twe kuba ibiti byumye, ahubwo mwami tube imigezi y'amazi y'ubugingo itemba mu bugingo bwa benshi. Turabigusabye mwami, ni iminsi ya nyuma turabizi, ubwo Satani aza akarangaza abantu akavuga ngo ntibashaka imirimo myinshi, be kubona akanya ko kukwegera, bashaka ubutunzi bw'iyi si, bakibagirwa ko ibyo byose impanda y'Imana nivuga byose bazabisiga bakajyana gusa ibyo ushaka, aribwo bugingo bw'abana b'abantu. Mwami turasabye mu izina ryawe, uko duteraniye kuri uru rubuga, natwe udukangure, twe gukomeza kurangara, twe kugenda uko twishakiye, tuyoborwe n'umwuka wawe wera. Kandi tugusabe cyane kuboneka hafi yawe, tugira ibihe byo gusenga by'umwihariko aho turi mu ngo zacu n'aho tugenda, kugira ngo dusabane nawe utwishimire, utuganirize, udutume tugendere, watugize imigezi y'amazi y'ubugingo, twera imbuto zose z'umwuka, twambaye intwaro z'Imana, kandi mwami dufite n'impano z'umwuka wera. Ibyo ni ibikoresho uzaha itorero, uzaha abakwizeye, abagushaka by'ukuri, abashaka ariya mazi y'ubugingo ko tudubiza muri b'imbere. Ibyo ni ibikoresho kwera imbuto mu bapagani zijya zikora umurimo kugira ngo bizere. Impano z'umwuka wera, ibitangaza bizakoreka, abantu baze kumva ijambo, tubahamirize, bihane bakwakire. Mu izina ryawe nitwambara intwaro z'Imana, tuzakubita Satani n'ingabo ze, tubirukane, tubohora abantu bafashwa n'abadayimoni, bakire mu izina ryawe, wowe bazima. Ibyo byose uzabidukorera. Reka amazi y'ubugingo atembe muri twe mwami, twibuke kandi aho twagukoshereje utubabarire, natwe umwuka wera tugenderere, atwibutse kugira inyota yo kugushaka no kuboneka imbere yawe no gusabana nawe iteka ryose, tutarangara, tudasohoka, tutajya
tujye hanze ngo tujye gusa n'ab'isi, ahubwo tukome mu muryango w'abana b'Imana dutegereje kugaruka kwawe. Turisengeye ingo zacu zigire neza, aho dutuye mu bihugu turimo twese, mu mpande zitari zimwe. Reka tube amatabaza amurika mu mwijima, reka tube abanyamubabaro ukomeye, wemeye gukoreshwa nawe, tukezwa, tugatunganywa, tukaba ibikoresho byawe byejejwe, wishimira, bikunezeza, kandi byatunganirijwe gukora imirimo myiza yose. Duhe umugisha Data, duhe umugisha twese uko turi aha ngaha n'abacu bose, utwuzuze umwuka we, ongera utwuzuze, twuzuze mwami, utwuzuze. Muri iyi minsi tugiye kwibuka imibabaro wagize hariya ku musaraba ku bwacu, tuzabe turi mu mwuka, aho tuzahamiriza tujye tubahamiriza turi mu mwuka. Yesu Yesu, kugira ngo cya gitambo wadutangiye ku musaraba i Golgota cye kugipfusha ubusa, ntabwo dukwiye kugipfusha ubusa. Ni iki giciro cyinshi, wabibonye akabimenya akabisobanukirwa, ahabwa umugisha nawe, ahabwa imbaraga, tuzabigenderemo, tuzibuka urukundo Imana yadukunze igatanga uwayo w'igiciro cyinshi ngo aze kudupfira ari umukiranutsi. Mwami udufashe, bana natwe rero, izi ngo zose ndazisengeye, zisabiye umugisha, zisabiye amahoro, kuvurwa n'umucyo uvuye mu ijuru. Ndasaba Mwami ngo imigezi y'amazi y'ubugingo atemba ava muri bo bose, atebwe muri iyi si yumaganye, kugira ngo yongere ibobere kandi yere izindi mbuto. Turagushimye rero, icyubahiro n'ikibi cyawe bisabye mu izina rya Yesu, amen.